Star ifitanye isano muzina bakunzi bayo igamijwe kurushaho kubegera no kubegereza ibikorwa byacu ari nabyo byanyu abo mu majyaruguru no mu burengerazuba bw'urwa Gasabo namwe twabasanze ngo dusangire ijambo dufatanye kwidagadura mu biganiro bya Isango Star inyenyeri muri kirarubanda ubu muratwumvira ku 105.5 FM ni mutugane kandi tubafashe kwamamaza ibyo murusha abandi kuko wakoranye n'Isango bukeye baye kimenya bose Isokoranye n'Isango rero bukeye kimenya bose no kubyifasha hanyuma twinjiye mu kiganiro mu kanya gato twari turi mu makuru tuza kugaruka mu bigendanye n'amakuru y'ibyamamare muri rusange ariko mbere yuko twinjira n'umutumirwa twifuje guhita duheraho kuri uyu mugoroba reka mbanze nkwereke bimwe mu byagiye bimuranga benshi mwakomeje kugenda mudusaba kujya tujya no muri iyi ngingo ya sport ku gatoya tugiye kuganira n'andi kuri uyu mugoroba reka banze batwereke aho ngaho ndi tuze tumwakira ninde yabikora gati byagendaga gute banze turebe Yes, amashoti yari rukoraga ni byinshi cyane nuko nguko mwita Isa Bigirimana ngo yakinye muri APRFC ndetse n'andi makipe yagiye mu mpira w'amaguru hari benshi rero mukumbuye cyangwa se mwari mwifuje cyangwa se mutari muzi ari hehe Isa ikaze umeze neza meza kabisa cyane ya meze neza cyane kabisa iyo uri kureba video nka ziriya wowe nk'umukinnyi utekereza iki ari izamu utekereza iki ubundi uje ureba kandi ndazifite no muri telefone yanjye yego Okay. Mamache yabaye ayo wakinye ukareba ukuntu ibintu byari bimeze. Nda kuzireba cyane pe. Okay. Iyo rero wibonye kuriya. Uzirebugamije kwibuka ukuntu ibintu byagenze kugira ibyo ukosora. Entertainment kwishimira ahantu ugeze ubirebe. Akenshi nkunda kuzireba nyene cyangwa kureba ibyiza nyene nakoze. Okay. Aha. So Isa Bigirimana abakozi muri APRFC turaza kuhagera ariko se hari n'abantu babakurikira Sunday Night kenshi mu byamamare babifuza kumenya ubuzima bwanyu ubundi Isa. Impamvu yatumye ndanagutumira kuri uyu munsi mu gikorwa cy'abakinnyi bakinnyi muri APR ariko anifuye n'umwe mu bantu bakinnyi muri APR none wahura n'uyu mukino witwa Classico niwe muntu watsindaga reyo cyane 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 hamwe yabuze ku mukino bakishima. Ati isuga dahari. Watangiye umupira ryari ubundi gatoye duce muri background yawe? Byano natangiye gukina umupira tukira abana. Yaratoye i Burundi. Okay. Ekipe itwa Scorpion. Natangiye gukina muri Minime. Okay. Mva muri Minime nkina muri Cadet. Mva muri Cadet nkina 4ème division. Okay. 4ème division, 3ème division, nabwo nakinye 2ème. Kuba navuye 3ème division direct à première division. Équipe yitwa Lydia Ridic. Okay. Hanyuma ukina muri Lydia Ridic igihe kingana gute? Muri Lydia Ridic nakinye imyaka 2. Imyaka 2. Cyanze hano muri APR. Bituza muri APR. Aha. So muri APR waje mu gute rero tunahinjira aho ngaho byagenze gute kugira ngo isaze muri APR. Muri APR ikintu byari bimeze yari kanuze kama shuri twakinaga. Okay. Sasa ari umukobwa yitwa Fatu twiganaga hamwe. Kuba ni jewe kenshi nakunda gusindira nyina mashuri yacu. Okay. Akavuga icyo yahisa kuzi gukina cyane ariko fise mu brother wanje umusaza nyine umusaza wanje tuvukana. Okay. Yashobora kugufasha akuzana mu Rwanda. Nabwira nta kibazo. Ewa nicyo gihe sasa umusaza wiwe arazi Burundi aje kundeba aranshima. Okay. Ari kunshima inuko byagenze cyaza muri APR. Muri APR se wajuje gukora amateste cyangwa umuntu wari ukuzanye yarafite uburyo ari bugufashe nyine ukinjiramo. Umuntu ushobora kuba yanzanye muri APR yitwa Ibra.
Okay, none nyene muri famille nyene yaba general Maremo Msemakweli. Okay. Muri ape naje nje gukora test. Kandi nakoze test ya imisi ibiri gusa bacyabona umupetsi yararenze reka sinye. Uri Burundi wajya kwifuza gukina mu Rwanda, wajya gukina mu Rwanda cyangwa umvaga wakina Burundi gusa n'undi ndu umwana numvaga kubera tumvaga nyene abandi bakinyi babarundi nka Selemani ba Cedric ba Makenze ukumva nyene ukumva nawe kuri wewe ukumva ubishaka ko waza gukinira mu Rwanda. Dusubire muri rya joro ryawe rya mbere isabigira Imana urimo utekereza ko ejo uzajya gukina muri APR cyangwa se uzajya muri iyo test muri APR. APR ni ikipe nini mu gihugu, APR ni ikipe y'ubushobozi, APR ni ikipe ifite urwego rukomeye. Umva gumeze gute kuvuvuye mu Burundi uje muri APR muri iryo joro ryari muri icyo gihe? Najye kwanza na volcano kwanza nashikiye muhanga waje na volcano ndavuga se nije kwinjye muri APR kubera yanike yanike turazira kubera twakinanye muri ekipe iyo y'abana mubwiye Scorpion yanike mukunzi twakinye tukira abana nka mwandikira akambwira iwane ngwino wana ngwino kubita hano kubita kabisa na blag petit yangu mwumva nti nje muri APR kweli mwumva kweli pingavuga ibintu nago bishoboka mwumva ni cyuti zanje z'i Burundi nago byizeye ko nje muri APR ariko zaje kubona amafoto ati bya bintu kumbe ntivyo kweli igihe usinya contrat wabonaga bimeze gute itandukaniro niyo waruvuye hi Burundi byo bimeze icya mbere cyashimishije uko nyine nabonye abayobozi baraje twakoraga imyitozo hano kuri nuze kuri Fegwafari cyo gihe abayobozi baraje kweri bose bapiri baraje baje kureba ewani bavuga se umukinyi abafana benshi cyane ewabaje bafise ubwoba ndavuga nari babakinyi kwanza si abantu kweri nzakina hano koko sasa imyitozo yanjye ya mbere nari twaye neza cyane icyo gihe umutoza ari noze Petrovic meze yitwara neza mu myitozo cyane numva barampamagaye kuri telefone urasinya ibyo kandi ndasinya cyane mpamagara umubyeyi wanjye ndabwira tayari byarangiye mama yatubwiye ni byose byarangiye yego ewani cyane numvise ko ntibi bintu ntabwo bishoboka. Wagiye gusinya wabanje gukora imyitozo ubona ngo test yawe bayikonfirime mu myitozo yego uhita ujya gusinya ejo? Oya, nakoze nk'imyitozo nka kabiri iminsi ibiri. Icyo gihe abakinnyi bagenzi babonaga gute mu kibuga muri iyo myitozo bamenyereye se? Icya mbere kwanza nashobora gushimira Nuze yampaye esprit Rutanga Eric yambwiye gusa ati bro karibu karibu usiyogope yambwiye ngiswahili usiyogope ati ntutinye cyane umva kabisa nanjye mu mutima ndishimye byatanye. Umuntu wa mbere wakubwiye waguhaye comment yo kutinyuka gukina muri APR cyangwa se kuba uri mu Rwanda ugiye gukina nk'ikipe nka APR FC yari Rutanga? Oya, Rutanga we yampaye karibu ariko umuntu yafashije kumpa nuze confidence nyine nkaza yaba ni Yanike Mukunzi kabisa. Yanike Mukunzi hari ikintu buryo umuntu wese yagiye ahantu hashyashya kibanza gusa nk'aho kimugora muri we wumvaga ari iki kizakugora mu gukina mu Rwanda by'umwihariko muri APR? Jewe nkiza muri APR nabonye kwanza abakinnyi ndavuga se hano nzakina kweli ndavuga hano kabisa biragoye ariko reka ngwane n'umusirikare hano kandi nzakina urumva sasa ubundi nawe umuntu yanciye intege ariko nago namuvuga ni Zidane Eric yambwiye ngo atisa hano nago uzakina hano ndabwira ni byose ni ukuri ko Imana nzakina kandi nzabanza. Eric Zidane Nsabimana arambwira yaciye intege isa ntabwo uzakina hano arambwira bro nimba udakina nge nzakina niko namubwiye. Niki cyatumaga se Zidane agukina? Oya, nuko icyo gihe nkiza twabaga nyine kimirura icyo gihe yari Sekafa yabereye hano mu Rwanda icyo Zidane sasa ntabwo yari yegereza mikro icyo gihe Zidane ntabwo yari muri liste nitwe twagumye muri yanzu turi babiri sasa nshya numva nyine umuntu ajye kumbwira ati isano nta sinzi numve gusa umutipe numva arajye kumbwira ati isano cyano ntabwo uzakina kabisa ndavuga se jewe isa wari wasinye igihe kinini urumva nari nasinye imyaka ibiri nambwira hano nzakina bro nzakina ariko nkabashimira Imana kabisa ukuntu namubwiye byarabaye tubonye ko noneho match ya mbere
mache yawe ya mbere ugiye mu kibuga abana yakuryoheye y'umunsi wa mbere match yanje ya mbere ari match ya Isonga Isonga tukine regional duhishusho rero fasha umwenda wa APR icyo giye bamaye ikabutura ufite jeans ufite byose giye kujya mu kibuga gina ukuntu bamfashe imyiza bamfashe neza cyane navuga se ubu mama imachi bakabona umyitozo kuri kwitwara neza no muri match baza bakabona match naniye baza bamfata gute bizagenda gute ndavuga mungu icyo giye nago nabanje nayo kuri bench icyo gihe ewani ndavuga ibi bintu kabisa mana mfashe mfashe ukuntu nitwa ukuntu ndi kwitwara mu myitozo mfashe no muri match nitware neza ewani ninje basigaye nka 15 minutes nka asigaye nka 20 bagukinisha minota ya nyuma 20 minutes ninjiye ewani baro yanje ya mbere kwizera Olive ya kubise dégagement isanga hanundi garjaraza cyenda muroba Na kodo na nuze na ndori mwezamu nandi kandi na butera na tibingana ukumva nyina abo bakinyi ndavuga se abantu kabisa nyine guhangana nabo na nuze na Bugesera FC na bundi Barnab so abantu mukunda umupira cyangwa se bakunzi ba APR FC by'umweru ko bakunza umupira w'amaguru mu Rwanda mwifuza kuza kugira icyo mubaza rwose umuntu bita Isabigira Imana hari giye wenda mutamubonye mu muganiriza ariko ari hano mushaka kohereza ibibazo byanyu hakiri kare kuri iyo nimero aho hasi ubundi tukaza kuza kumubaza rwose ku kibazo cyose mwifuza kuza kubaza Isabigira Imana hanyuma wabaye umwe mu bakinnyi mu ngingo y'uyu munsi bagoye cyane mu kiba ya sport ubuhereye kuri match ya mbere uhereye kuri Isonga ariko match zose mugiye gukina nayo ubundi iyi classico wari uyizi yo mu Rwanda ko Rayon APR zihangana wari ubizi ku buryo wavuga gutunje gukina yego muri APR ariko ndabizi ko ihanganye urazi hano muri East Africa classico abantu benshi baba bazi ko zikomeye ni Yanga na Sim ni Sport na APR yego ya ni bintu umuntu wese abi ababizi na Kenya Tanzania bakinye yego muri Yanga okay ya nibyo hanyuma wumvaga gutera iyo classico ya APR na icyo gihe icyo gihe nkikina muri APR tugiye gukina na Rayon Sport abayobozi barazaga bakatubwira nyine urazi ko ubonye abayobozi ariya bakazanye bakaduhanuzeye ku iyo mukino ni match navuga hageraga abatoza bakambwira nyine turangiza imyitozo bakambwira Isa gira icyo uvuga okay. bose bakambwira ni wewe ewana maso yose ni wewe tureba aho mu myitozo ngaca ndababwira match yarangiye na wagenda ku ibutike mugasaba ibishimbo nyene match yarangiye ikintu ngaca mbwira abarugwiro ewana mumfashe no kuri muri defense ewana murebe ko nuko sariko ari imbere tayari byarangiye icyo kizere cyavaga nawe ubuzi barambwiraga mpaguruke mvuge ngaca ndababwira muze mwambaye ma costume turabashimisha Java guys ko umupira bavuga ngo bariri dunda nta umva kumenya ikipe iri gutse urazi impamvu navuze ngo ugasanga muye n'izindi ekipe ugakubita igitugu ukumva izina nago rizamuka navuga se ahubwo ni kubona Rayon Sport na APR ni match ewani bikomeye cyane navuga se kubera nubaka izina ryanje reka nzakubite Rayon Sport ya okay 2016 tuyikubita bitatu cyangwa ubite cya kabiri
ndavuga yee wow nuko maji kurikira bakundi bavuze ngo ni gitego cy'ukuboko ni umunsi nabwiye nze abayobozi baze bambaye kosi ku imaji niyo mpamvu na celebrate ndiko nagwa bunyu kuboko ndukwereka abayobozi ko akazi karangiye ngirango ni byo bizogiye batwereka nkanyanga nicyo gitego watsinze hari kuri uyu munsi ugitsindisha akaboko nawo wabize okay njya boni cyigi cyo voilà okay anga abana bakina navuga ko cyari nuze kubera umupira warutewe angaha rwose barutbaguteye aha nakaboko warushyizeho akaboko kabisa kandi se basigwaga rekatsinisha akaboko kabonye ikintu barije iki ni imbaraga ndatinya ndavuga sinda bigenze gute cyabona ikintu barije cyangwa ngiye gutera umutwe n'iswata okay cyo kubitano icyo gihe sasa uyu matchi za Rayon Sports nagendaga gufata moto abafana ba Rayon Sports bakambwira cyane uko wadusinze igitego cy'ukuboko nashatwara amafaranga yawe umuntu wese yanwaraga kuri moto kirese adakunda ibintu bya football ariko wageza utega moto arigenege moto kugeza n'ubu abafana ba Rayon Sports bakanga ugatega umotari bafana ari nyine ugafata umotari nyine udafana ibintu by'umupira cyangwa ufana APR ukumva nyine aragutwara ariko bari umufana wa Rayon Sports yaranga cyane gaje cyane kabisa ubu isa gutega moto aho bamubeye arafiri batwara cy'ukuboko kabisa cyoko cyane babaje abantu cyane kabisa eh biyangane nakazi wane eh ugishizemo rero match ya 2016 rwatsinze cyakabiri iri ya 2016 kangahe yari 2017 uvango uko mwakinye na Rayon Sports akenshi uri mu kibuga baratsinda baratsindaga hagiye turebe nka match nyeke no munsi nago nakwise yanuze batukubita muri final cy'amahoro batunganya ehubwo ni match eshatu tunganya 0-0 batukubita 4-0 icyo gihe cya 4-0 rero ubwo ntabwo abatoza bari baguhaye ijambo mbere ya match icyo gihe badukubita icyo gihe badukubita 4 na icyo gihe yari sindanuze Rayon Sports badukubita 4 ebo tsinda bine warutarayitsinda ari ngo ntakize wari watangira gutaka kabisa watangiye kwatsinda mwaramaze gutsindwa bine yeah bine ariko twige ahubwo match twatangiye nitwe twabakubise bine okay by championa itane ni badukubita nabo bine okay ariko cyage tubakubita bine je nago ico gihe nago nakinye iyo match ture narayikinye ariko nago nashize mu igitego muri APR wagize ibihe bimeze gutemwa mu ishusho wenda ngufi ibihe bya muri APR FC niki ukumbura muri APR FC ntabwo kirimo niki wibukamo muri rusange APR na bavyeyi baramfashije ibintu byinshi cyane kugeza n'ubu iracyari mu mutima wanje ku byo bamfashije navuga ngo APR urazi ufise ikibazo ufise ikibazo n'abantu nyene bumva ikibazo cy'umuntu bakagufasha urazi ko APR ni Real Madrid APR ni ekipe nziza cyane niko nayivuga gusa ko ari ekipe nziza n'ababyeyi banjye so waje kuvamo rero yego bitewe n'akazi cyangwa muri Tanzania yego anifegeze kubaza ikibazo kimwe arakubaza ngo niyihe match yaba yarakunejeje cyane muri APR FC ubwo turanabijyanisha niyaba yarakubabaje cyane navuga yanshimishije cyane ni match twakinaga nanuze na Gicumbi na ni match ya Nkubita Rayon Sports 2019 cyagiye tuyikubita bibiri kimwe ariyo resheshe ngo gananje match nayo yambabaje n'umunsi narize mu kibuga je na iranzi twicaye yari yabafande Mubaraka acaza nyine kuduhoza je na iranzi turi kurira ni match twakubiswe na Rayon Sports mu cy'amahoro kimwe zero niyo match yambabaje cyane yego ubwo icyo gihe wumvaga ko mubirangiye se wumvaga ko navuze tu icyo gihe ngiye byagendeye gute se ntabwo wari wagerageje gutsinda ngo byange byaranze urazi ko match ntabwo zingana hari igihe nyine ugenda kubera ni ibintu bitatu
kugusindwa gusinda cyangwa kunganya eh sasa cyo gihe baradusinze narababaye tu kubera ari igikombe cy'amahoro kandi nico nashakaga jewe kubera championat ari namaze no kuyitwara sasa je nashakaga championat kandi niyo mpamvu nababaye byata Nisa abanyamakuru dukurikira ibintu byinshi cyane ubwo ndirimo abana ntifa wenda ibintu by'imikino akurikira gake ariko ngengerageza kuba nakurikira hari ibijya bivugwa nyine byitwa juju byo gukoresha imiti umuntu agatsinda kujya akagira ibyo agera nyine akoreshejwe izo mbaraga urazi ubivugaho iki cyangwa ubyumva umuntu wakinnye Burundi ukina mu Rwanda ukina no muri urazi ibyo bintu uko nabivuga birahari birahari ariko umurozi wa mbere aba ari Imana numurozi agenda gukora bira bintu arabikora hanyuma agasaba Imana imufashe bigende neza ariko abantu bemera gute se ko bibaho biboro bibaho bibaho neza neza bibaho ariko ntukabyize bibaho ku buryo ngiye nshaka kuba ngo ndatsinda igitego kabisa aba bifite nkajyamo nkagikubita kikajyamo ukaba wavuye mu rugo cyangwa niyo mpamvu nakubwiye ngo umurozi wa mbere ni Imana na ushobora kuba wabikoresha bira bintu ugasanga nta kintu bigufashije na ugasanga nimba yakubwiye aturagishiramwe n'ugishizemo ariko ugasinga Imana Imana iragufasha ikagishira Imana yo iza mu buryo bwiza bwo gusaba birumvikana ariko imbaraga zindi z'umwijima turi bwite gutyo zo ni imbaraga abantu bamwe batemera ari nawe nshaka kugira ngo nge ibi bintu abantu batemera koko birashobora ko umuntu yagenda akagira ibyo ikintu nakubwiye gusa bibaho bibaho kabisa ariko ntukabyizere ariko bikanabo bigakora bigakora neza ariko yego umuntu akaba yarabipangiye nk'igikombe akubwiye ngo umuntu murakubita bibiri kandi akakubwira bibiri ukabibona yego byanaga bakubwira impamvu byanze nawe ahura n'abantu bamurusha imbaraga bibaho kabisa bibaho ariko n'ukabyizera runaka se byakoreshejwe ubizi ko birimo cyangwa ubona yuko twebwe tugenda gukina gusa tutabizi yego tugenda gusa n'abakinnyi bagenzi banyu ibikorwa n'abakinnyi ibyo gihe nabyo nzi kabisa buri muntu wese afise nuze yiwe wowe ntabwo ugeze uvuga ati uyu muntu namwiza yarayakoresheje birakomeye ariko je ntabwo nabikoresha ibyo gihe umuntu yumvise nk'uko ukuntu uvuga ati je narabwiraga ntimuze mwambaye amakote shabati subunene yadukoreshaga ariko nabwo nababwiraga ko ndagishiramo nababwiraga ngo muze mwambaye amakostime turabashimisha kandi isinzi irahari yego cyabutiriwa bintu byinshi cyane kayisa ku myaka yawe n'igihe umaze uri muri kariyeri y'umupira w'amaguru mu by'ukuri umaze kwiga iki n'iki n'iri hese umaze kugira mu by'ukuri ubuzima bwawe ikintu navuga ko football kuri je na ni nka diplome sibyo akenshi uzabirebe ibyo wigiye sibyo ukora ariko ibyo wakoraga uri umwana nibyo ukomeza ni ukuvuga muri football yamaze kumfasha ibintu byinshi cyane yego isaba umaze kugera ku biki ku buryo impamvu ni mumubaza ibi ngibi nuko mu Rwanda abanyeshuri bakansara abana batoya bakunda gukina umupira naho bashaka kuba ariko nanjye wazaba nka isangira imana muri football nahantu narubase ukumva naraguze imodoka mu mafaranga gusa ya football uratunze mfasha famiye yanjye kubera amafaranga ya football uyu munsi rero uri hehe je nakinaga Zambia ariko amasezerano yanjye yararangiye ubu ndugushakisha ndebe ko nakinira no mu Rwanda yego hari amakuru ahari yuko se hari abo mwamuri kuvugana ku byo dushobora kubona mu Rwanda oya hano mu Rwanda nta muntu turavugana ariko mbavise nanjye giri zanje zo gusohoka hanze y'u Rwanda ariko mbonye hano umuntu wese ari bayobozi bakashaka kunganiriza nta kibazo naganira nabo yego dusohora fiche yawe hari umwe mu bantu b'inshuti zanjye bambwiye atari kuze kumbariza yisabigira Imana mu by'ukuri ayo sport imushatse umuntu wayibabazaga yaravuye muri APR yajya makayikinira twegenda ni nakazi nakazi tuko twagenda tugakora akazi nake twegenda ibyo ntago biba tureba twegenda icyo dushaka nakazi ibazo ugiye muri nawe nagenda muri gicumbi nashaka amafaranga
Eh namafaranga. Yari na mafaranga. Namafaranga. Kandi akazi kanye ngagakora neza. Eh isa rikatwibaje ni bidahari dutekereze wagiye muri Rayon Sports gatsinda ape. Kagitsinda ape. Kandi kagitsinda ape ni bitago bibiri cyane. Eh. Ari amba ndu mukazi. Eh. Nkene gukangene kuyikubita ahubwo. Kugenge izina rya. Ejo kandi izansubinzagaruke mu rugo kandi. Nini ukuyikubita neza na kazi kabisa na kazi okay ari kintu cyane mu cyose wenda kikindi cy'amatsiko iyo uri kibuga nko kuri bona abafana bangana kuri ya kuri hare baratwereka neza cyane abafana buzuranye kuri ya abafana bari na apiri ahani mu cyubahiro urabona ahantu hose haruzuye uri ni wowe rutayizamo byo uko biri kose mwese gutegereje igitego nyine uvuga ko ari match nige sukureba ya pe na Rayo ngewe personal nicanye n'umuntu umuvandimwe twa migi migarambwa ati ahangaha rwose iyi match haraza guca wambaye ntabwo yari gukina yaratagaye yari yaravuye hari muri aperi ari hanze ari injyango muri Tanzania imagine nk'izi abafana ubwabo abashyushye muri stade nta muntu nk'ubutuje n'umwe bakinye n'iki kibashoboza gutuza ku buryo mujya ku murongo urazi ikintu navuga uri muri tuvuge no muri vestiaire ariyo ofisi ubwoba bwa match okay ariko umaze kwinjira mu kibuga umugakina nka 15 minutes ubwoba okay bwarangiye yego umutoza mwiza wagize nuhe ubuzima bwawe umutoza nagize mu buzima bwanje yari umuntu uzi muri Tunisia yitwa Kamfir aya natoje muri APR yo muri APR rero no umutoza urane umutoza w'ibihe byose eh ni cyari tandukana n'andi batoza Eh navuga bose nabatoza beza ariko kuri nje nakunze nuze Kamfir cyane. Okay. Barutayiza musanga bakunda kugorwa n'abazamu runaka. Umuzamu wakugoye mu gutsinda ninde? Navuga mu bazamu ako bazamu bose ko nabakubise ibitego. ahubwo navuga ngo equipe zose zo muri Premier Division ni Marine yonyine. Eh. Nago. Waba utaratsinze. Yego ariko zose naranze kubise zose. Eh ko haya n'amashutsinda cyo. Nakivunaye. Ewe wari gukura mu Marine gusa. Marine yonyine ni ikipe y'intatsinza. Yego, Marine no match nagendaga. Barabana barakomeye. Babaje bakani. Ariko ni n'amateka abye kuba waratsinze mu kipe y'u Rwanda ni buri gitego kimwe kimwe. Buri kipe arayitsinze. Kamaga yigoyisa kitahubwa ba. Ewe ni Marine kabisa. So hari ibibazo bishobora kuba biraho ngaho cyangwa se iby'abantu bifuje kubaza Isa Bigirimana nabyo wenda waca muri bike muri hari nabyo akagerageza kubasubiza. Hagari umuntu yavuze ngo mwiriwe neza ndabakurikiye cyane Sunday night ndumufana wa APR ndashaka kubaza umutumirwa natubwize ukuri atumara impaka ko hari abantu barira cyane ngo APR barayibira wowe ubizi iki hari ikintu uzi kukuba APR ngo bashobora kuba bayibira wapi kabisa barayibeshye kabisa babaye bikoreye amanota turagwana ushaka amanota atatu okay yego okay mwiriwe neza munsubirize cyane Bigirimana kuko ari mu bantu bambabaje cyane mu Rwanda nk'umufana wa Rayon imikino yose twahuye na APR hafi ya yose Bigirimana yaradutsinze kandi twari duturanye Kacyiru yari mu kazi undi yavuze ati mwiriwe neza mudusubirize Isa Bigirimana turamukunda cyane atubwira ubu ngubu arimo arakina he yabisubije yuko kari muri Zambia ari gukina okay ari mu biganiro n'ama ekipe hanyuma uyu nguyu yavuze ati mwiriwe neza mwakoze cyane kujya no muri football mutubwirire Isa Bigirimana ngo turamukunda haba hari gahunda yo gusubira muri APR ari mu biganiro bongeye kuguhamagara haje nagenda kabisa ibitekerezo ni byinshi cyane ariko reka dusoreze n'ibindi okay reka dusoreze kuri iki ngiki yavuze ati mwiriwe neza mwambaye neza mwakoze gutumira Isa Bigirimana twaramukunze cyane muri APR okay kibazo cyane mu dukorera abakinnyi bawe rero dukorera ekipe y'abakinnyi 11 iki nacyo bakimbwiye ati Isa aze kudukorera abakinnyi 11 be yashyira mu biza ashyira mu ekipe yawe ishobora kujya guhangana n'iyo ndi mukinnyi ukabizi uko iyo kipe nta muntu uri buyikoreho kabisa mwizamu ni mvuye kure Emery 4-5 okay Rugwiro na watu byaye ya nyuma kuri gatatu okay na Mangwende aha Emmanuel okay kuri kabiri ni Fitina okay umbalenga kuri gatandatu
anyuma gatandatu y'abakinyi babiragatse mingi nanuze na Yannick anyuma nkashira kuri DC nkashiraho Mwagire Mwagire nkacha mfata lage nkamushira kuri set 11 nkashiraho Jihad Jihad numero 9 nkashiraho Isa hanyuma kumanda ugakoresha lage nkashiraho na Jihad na Jihad okay Ejadu bwa muhengeka. Aha, voilà. Nuko twakinaga riko. Okay. Ubu ndiye ni ya ekipe ya pili. Ya pili kabisa. Abakinyi beza kuri nje. Ukabizi uko biri strong. Yego. Okay. So, ubutumwa rero uhaba konzi umupira w'amaguru n'ubuhe mu gikuri bari bakumbuye Isabigirimana ndetse n'abagukunze n'abakwanze kandi uko batsindaga. Nabo gira icyo babwira none ho. Ikintu navuga ko muri football tuba turi mu kazi. Okay. Bakini nyine kubifata nkaho turi mu kazi wa. Ari tuba turi gushakisha umugati w'abana. Ikintu navuga nyine ku bakunzi b'umupira bakomeze kudushyigikira. Yego. Kandi dukunda akazi kacu nuko nababwira kandi natwe badahari ntago twakina neza bafise agaciro kuri nuzuye kuri football yacu kandi turabakunda cyane yego isaba rakoze cyane utwizere ko n'ubundi tuzajya tukubona mu kibuga mu minsi iri imbere byakunda rakoze cyane.